ngo atari mu gihe ubushija cyabo ubona ko bufite impungenge ku muntu wenda butinya ko yacika yatoroka ngo atiza kugira ngo ibabere garanti uwo pasiteri Manuel Ariyembe yatigiye muzamure kurabura n'ibyo agateganyo igiye muzamushakira cyose nzamuzana yari ingwate yatanze icyemezo kinzuye nawe no mu pastoro ifite agaciro kabira biratandukanye padiri no mu padiri ni ibintu biva iromba na pastor ni pastor pastori ni pastori ni ibintu by'umwuka yego ni ibintu asengerwa akababyo yego rero padiri ibyo yakoraga ngo asengera abantu cyangwa ugo nibyo pastori ya Imana Joseph akora yego umwe ni mu myemerere ye undi ni mu myemerere ye ariko numva nta wazira imyemerere yiwe ari mu rugo rwego numva ko na padiri iyo haza kugira abamuha amafaranga ko yabasengeye tiyaziraga iyo myemerere ye ngo anakira anakira twasobanuye ko kubabwiriza biri mu nshingano ze nk'umupastoro wabiherewe ishingano akabisengerwa yego kubahabwa amaturo yego umupastoro ahabwa amaturo yego izo ndizaba impamvu zituma akekwa ake ku mirimo ye akora kuba rero hari amafaranga yagurijwe nawe afite kade genda samuratsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi rugendo ruhire akoze metre uyu munsi wa none turi ku rukiko rwa gasabo rwisumbuye aho hari Imana Joseph Yongwe yajuriye ku cyemezo yari yafatiwe n'ukiko rw'ibanze rwa gasa rwa Kakiru cya rubarizwa kibagabaga hanyuma ubwo bavugaga ko yafungwa iminsi 30 bitewe n'impamvu zikomeye akurikiranweho buri izo mpamvu zikomeye mu buranyi mu bujurire mwumvaga arizi mudukure murakoze kumva ijambo yego ubwo twunganira rero Imana Joseph ari ase Yongwe yego yaraburanye muri kwiko rw'ibanze uri kibagabaga yego babashya kumukatira bamukatira iminsi 30 yagateganya gufungo byagateganya we ntiyishimiye icyo cyemezo ariyo mpamvu yajuriye yego kuri uno munsi twaburanye kuri ubwo bujurire yego mu mpamvu bari bakomejeho bamukeka ngo ni ukuba abwiriza yego ngo akabwiriza ibitari byo ngo bakamuha amaturo yego ndetse ngo hari amafaranga yagiye yakira ya agurizwa agurizwa ngo anakira anakira twasobanuye ko kubabwiriza biri mu nshingano ze nk'umupastoro wabiherewe ishingano akabisengerwa yego kubahabwa amaturo yego umupastoro ahabwa amaturo yego izo ndizaba impamvu zituma akekwa akekwa ku mirimo ye akora kuba rero hari amafaranga yagurijwe nawe afite cadre social yego umuntu ubana n'abandi uguza akagurizwa akanishyura akanishyura ndizaba impamvu zituma akekwa yego ikindi warumbagiye rero numva nasubiza ni kubijyanye n'ingwate n'ingwate kuri uno munsi twatanze ingwate metre ingwate mwatanze ntitwumvise niba ari ishyamba niba ari ubutaka ikibanza niba ari inzu iyo ngwate ni bwoko ki hari umupasiteri umugenzi we witwa Emmanuel yego yaje kumwishyingira kugira ngo amubere ingwate ubundi ingwate ibimaze iki ivuga iki ingwate ari mu gihe ubushija cyabo ubona ko bufite impungenge ku muntu wenda butinya ko yacika yatoroka ingwate iza kugira ngo ibabere garanti yego uwo pasiteri Emmanuel Ariyembe yategiye muzamure kurabura n'ibyo agateganyo igiye muzamushakira cyose nzamuzana yego yari ingwate yatanze icyemezo kinzuye yego nawe ni umupastoro ifite agaciro ka miliyoni zingahe ifite agaciro ka miliyoni ubwo sinakoze expertise ariko ni umutungo mu Rwanda ufite agaciro gahagije urukiko rugwitegereje iyo ngwate ubwo ntirushobora kuvuga ruti mwatanze ingwate icyangombwa ariko nta agaciro mwatugaragaje k'iyo ngwate agaciro k'iyo ngwate icyo si cyo kibazo ubusanzwe umuntu bwacyo ubwiwe waje kwishyingira arenze nako gaciro k'umutungo bivuge ko ikirebwa cya mbere ni umuntu ubutaka nabwo buza nyuma yatanze ahubwo bwavuze ko itigeze itangwa nawe numva ishyuga ikomozaho ku rwego rwa mbere ibaye itaratanzwe ariko yaravuzwe kuri uru rwego nanone turagaragaza ubushinja cyane nimba mbuga ifite impungenge ko Yongwe haramutse ari hanze ari warera Imana ko hari impungenge zihari ni muri urwo rwego tuyitanze nanone kugira ngo tumare izo mpungenge ku bushinjacyaha metere rero twabonye umushinjacyaha yavuze ngo nawe ni umugatulika
ngo ariko padiri ngo iyo abwiriza abantu yatanze urugero kuri padiri rugira ngo ga obaridi w'icyangugu nyakwigendera aravuga ati iyo yasengeraga abantu ntiyabasabaga amaturo ariko kandi twebwe tuzi ko mu myemerere yacu apotre yongwe ntabwo ari padiri apotre yongwe si musenyeri si umugatulika si umusilamu mu myemerere ye itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ingingo ya 37 ivuga ko buri munyarwanda wese afite uburenganzira mu myemerere ku idini akihitiramo yahashaka kuki yageranyije ngo kari umugatulika yumvise ngo ari umugatulika nkawe icyo nakubwira biratandukanye yego padiri ni umupadiri ni ibintu biva iromba na pasiteri ni pasiteri pasiteri ni pasiteri ni ibintu by'umwuka yego ni ibintu asengerwa akababyo yego rero padiri ibyo yakoraga ngo asengera abantu cyangwa ugu nibyo pasiteri ya Rerimana Joseph akora yego umwe ni mu myemerere ye undi ni mu myemerere ye ariko nduma nta waziri imyemerere yiwe ari mu rugo rwego numva ko na padiri iyo haza kugira abamuha amafaranga ko yabasengeye tiyaziraga iyo myemerere ye rero nkumva ko na pasiteri yongwe atazira imyemerere ye mbere cyose ubuyobozi buzi ko akora mu buryo bwemewe n'amategeko afite ikigo kizwi gifite aho gikorera icyo ndumva ngewe niyo habaga mu ikosa wenda mu mivugirire ye no mu mubwiririze ye bafite deontologie pastorale yakagombye gukemura icyo kibazo nayo ifite ukundi hana ariko ntibibe ngo bimubereye impamvu ituma akekwa hibya ndumva ibyo ufite nababwira ndumva ari cyo uruhande rumwe wenda mu iburana rya mbere ntabwo wabashije kugaragara urumva waje mu rwego rw'ubujurire byakuruhiye mu buhe buryo kugira ngo ucyo wifuza muri urubanza mu byukuri hari urubanza rwajuririwe aho barujuriye nawe uragenda ukihuza narwo ukarujyamo ukarutegura ukaruburana icyo nta mbogamizi ibirimo kuko ubona dushyu ko iteye nawe urayisoma ukayitegura ukayiburana murakoze metre mbere yuko dusoza hari uyu munsi wa none dushingiye ku buryo umushinjacyaha w'umudamu kibagabaga ku rukiko rwa kibagabaga rw'ibanze uburyo rwose yagaragaraga ko ari serious na nyuma umucamanza aramubajije tese ubushinjacyaha hari cyo ngonje arahaguruka yongeraho uyu munsi umushinjacyaha w'umugabo baramubajije bati ubushinjacyaha hari cyo ngonje ati ntacyo turenzaho urabona urubanza rwa yongwe rw'ubujurire urufitemo amahirwe angana ikizere kingana ikimirongo ingahe ku ijana icyo navugaho nuko twe tuburana tugaragaza ko harera Imana ari umwere yego nta mpamvu zihari zituma akeka kuri uru rwego impamvu umushinjacyaha atigeze agira icyo avuga nawe yamvaga ko bifite ishingiro yego kandi hanagira ngo mbabwire ko ubushinjacyaha bwo butigeze bujurira nitwe twajuriye yego ufite impamvu z'ubujurire yego nabwo iyo bugira impamvu z'ubujurire baba barajuriye yego ntacyo impamvu rero zo kuvuga byinshi kuko ubwo butari bwajuriye twe twagaragaje impamvu z'uko hari ibitaragenze neza yego nayo mpamvu twasabye umucamanza tuvuga ati ku rwego rwa mbere hari uko umucamanza yabibonye tugira ngo nawe ugira ukundi ubibona hari ibyo tubona yirengagije kandi twizera ko kuri uru rwego bitazirengagizwa murakoze ku ruhande rumwe yongwe ibirego byatangiye gutangwa mu byo mwatwumvise mu rubanza hashize iminsi itandatu afunze hari n'icyatanzwe ku itariki 9 yarafashwe ku itariki ya mbere mu rwego rw'amategeko biriya mubibonamo iki nk'amwe nk'abantu bamwunganye mu rwego rw'amategeko nicyo twavuze ko amategeko atubahirijwe dusaba ko yarekurwa hawe wenda uregwa nyuma uregwa ukurikiranwa atararegwa ibyo niyo mpamvu twavuze ko nta mpamvu zo kuba bamukurikirana dore ko yanarezwe yego yaramaze gufatwa yaramaze gufungwa yego murakoze metre reka wakibwira abantu amazina igenzi metre rugazura ariko harabatakuzi naho mukorera kugira ngo tumenye uyu munsi wa none metre rugazura amaze igihe kingana iki muri uyu mwuga kuko ibyo nibyo twatangiriye nibyo twakabaye dutangiriraho ba ye nitwa metre rugazura nesto yego je mu kambile naba kuri kimironko afi isoko ngenda hazi ngeze igihe nkora mfite imyaka myinshi yega 12 15 muri uyu mwuga mu manza ziri penali muri penali murakoze metre reka tugushimire hanyuma Imana iguhe umugisha kandi tukwifurije ibihe byiza no gutsinda kuko tuzi neza ko urubanza wagiye mu ntujye utsindwa akenshi genda kuza ntujye utsindwa kandi nizeye ko n'ibyayungo bizagenda neza sawa murakoze shuti bavandimwe rero damuru wabyumvise ariko reka nkubwire soze ngende uva nashoje mwaka twashoje damuru rero reka nkubwire ibintu birakaze ibintu ariko uyu munsi wa none akomuzanimo gahunda hejuru ibintu
uburyo ibintu uko ibintu bimeze yego nabyitegereje neza ndamura arimo neza fresh birimo ntabwo nyuma gato ariba ndacyaha yes insta agahaguruka umuburanyi victime yavuga ari mwaraburana yagira bakamubaza bati ubushinga cyari cyo mwungira akavuga ati hari cyo nongiraho akacyongiraho uzanye umenya ko harimo gahunda technique none uko mbonye urubanza uyu munsi wa none mu bujuri ibintu ni salama yongwe arataha oya reka oya mukiza rufite oya ndagifite uragifite jewe kandi ni inkuru yamumaye hano hose ku isi nta muntu numwe yakaga igiceri cyijana ariko yongwe we hari kintu yakomeje yavuzaho gikomeye cyane avuga ati utarajya kuri Padre Obaldi yahembwaga amafaranga aturutse Roma wabyumvise neza none se yongwe arahembwa aturutse he Bibiliya yavuga ngo mbese ntimuzi yuko abakora ibyo mu rusengero batumwa n'ibyo rusengero uko ni ijambo ry'Imana rivuga bibiri kongera kavuga mu rwambere rwa Samweli ibice 9 hari umugabo witwaga Sauli mwene Kishi ajya gushaka indogobe za Sekishi zazimiye ari kumwe n'umugaragu bageze mu nzira mu mudugudu barabaza bati babaza umugabo aramaze bati muri uyu mudugudu nta ndogobe mwatuboniye umugabo arabwa ati ntazo nabonye noneho arabwa ati ariko muri uyu mudugudu harimo umuntu w'Imana kandi ni umuntu wubashwe cyane kandi ibyo avuga byose bijya bisohora noneho umugaragu wa Sawuli aramubwira ati ngwino tujyeyo babyumvise neza umugaragu wa Sawuli aramubwira ati ngwino tujyeyo baragenda Sawuli aramubwira ati none se turajya kwa bamenya ntacyo dushyiriye bamenya bivuze iki rero yongwe ni bamenya wabyumvise neza no ku bapfumu bajyana y'amafaranga bazumvise no ku bapfumu bajyana y'amafaranga mu myizerere mu myemerere y'umuntu abapfumu bafite imyemerere yabo wabyumvise neza yongwe ni bamenya ntawe ujya kwa bamenya amaramasa kandi kindi iyo ugiye kwa bamenya ugomba kujyana ituro erega umunezero w'umuntu ni utuma n'ibyo avuze bisohora yongwe yavuze ati nge ntabwo nishyuzaga abantu kuko nasengeraga abantu nta tarifu nigeze nshiraho ntayo yamanitse no mu rusengero rwo rwahure nta tarifu ibamo n'izindi sengero nta tarifu ibamo ngo muratura yamura cyahoze cya 10 kigira tarifu muri bibiri icya 10 kigira tarifu bitewe nayo winjiza ubundi muri bibiriya harimo icya 10 harimo amaturo mutima ukunze harimo n'amaturo yishimye kandi ni ituro ry'umuhanuzi ririmo muri bibiriya nta ujya kwa bamenya namara masa yego hari ikintu gikomeye cyane none cyagarutsweho hari ikintu abanyamategeko bayongwe munsi cyahindutse gisa kitarabaye mbere mu giswahili baravuga ngo nivute ni kuvute hari umuntu witwa Bugingo Paterine murabizi ko twanakoranye n'ikiganiro kandi nayo wa muhanzi w'ingororero hari 500,000 yarahaye yongwe byo kwamamaza indirimbo habanje 2.5 uko nabyumvise byasomwe n'umushingacyaha habanje 2.5 y'inguzanyo hakurikiyeho tekinike ya 5,000 uyu munsi mu buryo baburanye bavuze ko ibi ngibi bitakabaye icyaha ari amasezerano ibyo ni imanza mboneza mu bantu none se siko bimeze none se wumva damuru wowe urambwiye uti ndashaka kugutuma ahanana nujya ahanana urankorera iki n'iki noneho nanjye nkubwiye nturampaye angahe nituyasezerana rero ubwo urumva twamaze kujya mu bwumvikane ubwumvikane si ukwihesha ikintu cyo aha hantu niho abanyamategeko baje bahinduriye ibintu bavuga ati niba aba bantu byaragenze uku nguku bakakwiye kuza bishyuza iki ntago ari cyashya kode ariko niko bimeze ubundi n'ingwate ntiyakabayizamo wabyumvise neza n'ingwate ntiyakaba none si ingwate ubundi razamo irazamo bwuhe buryo wabyumvise paste uyu muntu witwa ngabo nziza Jean Pierre miliyoni 2,500,000 ntago twigeze twumva mu buryo burambuye izi miliyoni 2,500,000 byagenze bite kuri protein kugira ngo vuga ngo kagira inkuru rero n'umunwa wo kuyibara ubundi nabyumvise rero miliyoni 2 nije kuri protein apotre yongwe yagize ikibazo cy'amafaranga abwira ngabo nziza Jean Pierre ati rero mfite ikibazo cy'amafaranga wanguriza niba uyafite ugurize nkuko dusanzwe tugurizanya yongwe yagurizaga ngabo nziza Jean Pierre amafaranga na ngabo nziza akayaguriza yongwe nkuko ubizi rero ntabwo butagira ideni twese turayafite amadeni kereka baguye za gereza hanyuma bakavuga bati umuntu wese ufite ideni wese ni ukumufunga imagerageza ariko Madrid ni Madrid noneho baza wumve uyu mugabo Jean Pierre yahaye amafaranga miliyoni 2,500,000 Apotre Harerimana Joseph yongwe amugurije ntabwo yamubwiye ngo mpiki nzaguhike wabyumvise ahubwo yaramugurije nk'uzamwishyura noneho rero ngo nyuma yaho yongwe yakomeje kugira utuntu tw'utubazobazo amafaranga ntiyaboneka ku gihe uyu mugabo ngabo nziza ajya kurega yongwe mu bunzi aho yongwe yabarizwaga mu murenge wa Gisozi noneho rero kandi kindi wibuke kibagabaga uko bavuze mu rukiko uyu mugabo ngabo nziza agiranye ibibazo n'umugore we batuye ngo mu Bugesera aza kuba kwa yongwe mu rugo
agaburirwa ibiryo na past na madamu babiri yani madamu Yongwe bamesaga mu rugo yamesaga kwa Yongwe akarya kwa Yongwe akara kwa Yongwe akanywa amazi kwa Yongwe ahubwo abantu umwizera umwana w'umuntu avumwe ibiri yavuga ngo wizera umwana w'umuntu avumwe wana none se wowe ni gute umuntu hagusasiye akakugaburira akaguha amazi yo gukaraba byose technique umujyana mu nkuze mwana umujyana mu nkiko urumva rero ngaho niho paraparaje none uyu bugingo sorry uyu ngabo nziza nibwo ikirego cyagiye mu bunzi abunzi bacurubanza Yongwe atanahari Yongwe aza kubyumva mu nyuma ariko yemera icyemezo cy'abunzi kuko n'ubugenza cyaha ubwo bwagishyize muri system aha noneho dore dirure sasa iyo Yongwe ataza kubahiriza iki cyemezo iyo Yongwe atubahiriza iki cyemezo uyu mugabo ngabo nziza Jean Pierre yari kujyana ikirego mu rukiko rwa kibagabaga ariko mu manza sitari nshinja bya zitari nshinja bya niyo ni mu manza z'amadeni noneho rero iyo ugiye kureba ugasanga technique zindi zihari umuntu twumvisemo n'abantu babiri ni batatu imakire oya hari ngabo nziza wa miliyoni ebyiri n'igice barumvikanye ni ideni hari bugingo faterine barumvikanye ni ideni ryo gukoresha indirimbo siko bimeze kandi yanemeye ko Yongwe yamujyanye muri studio ya radio umucyo siko batubwiye twebwe nabitaravuzwe mu rukiko ariko twe yarabitubwiye n'ikiganiro turagifite ntabwo twagisiba hanyuma ikindi uyu mudamu undi ngo watanze ibihumbi makumyabiri twese ubusege washyira ibihumbi ijana kuri telefone yanjye namenya ngo ninde wayampaye wabyumvise neza navuga ngo uwiteka akoze igitangaza umugisha uramanutse kuri telefone ibyo ngibyo n'umunyamategeko yabigarutse avuga ati niba Obadiya yarasengeraga abantu bikarangira hari abamuhurizaga amafaranga nyuma ntabwo yatangazaga ngo yampaye amafaranga kandi urumva bose bagomba kumufunga nawe dore ikibazo ahantu kiri rero ngaha urumva ahubwo Yongwe ahantu nabyumvise urabona ibi bintu iyo biza kuba bigize Yongwe yakoze yabwirije mu rusengero Fosuwe ya Kimironko kwa Bishop Masengo Docteur aravuga ati urashaka umugabo zanituro urashaka ikibanza zanituro yakigarutseho ko Yongwe yakoze ama video menshi umbaza umve ndamuru wowe uri umudivantiste none se mwebwe ntimugira icyo bitanga umusaruro ngo biki mubabiga umusaruro n'ibirundo n'ibiki byose none se mwamwihesheje ikintu cyundi banza umve Yongwe ngo yakoze ama video menshi yiyamamaza bwa mbere ko akora ibitangaza asengera abantu ibintu hakugira ukuntu bigenda ayo ma video bakavuga ko bagomba kwishinja bitewe nuko urumva ni umuntu yakoze ama video menshi avuga ati ibintu bigenda gutya noneho bamandi bafite byayibazo baza kumureba akaba ariho hera abacu itu bibira rero ravuga ngo nta ujya kwabamenya amara masa bibira ni kivuga noneho rero turi mu kiganiro turi nta ujya kwabamenya amara masa niba rero ugiye kwabamenya ugomba kugenda witwaje ituro cyakoze ituro si ikiguzi ntabwo umubwira ngo urambe igiciro kiniki ahubwo we aguha ituro bitewe n'uko umutima we ubishatse ariko ntabwo wamubwira ngo uratanga amafaranga ya naya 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 kana Yongwe ntawe yayaciye urubanza rwa Yongwe rero itariki uzasomwa n'izingana kugira ngo tunigenge urubanza rwa Yongwe bavuze itariki enye z'ukwezi kwa cumi n'abiri ufite icyizere kingana cye Pasiteri Claude ko Apotre Yongwe ajye gusohoka muri gereza ya Magiradere yari yaje yambaye ikabutura na bodas nziza y'umutuku ariko afite confidence aracyazifite yateye n'agapasi ubona ko bimeze fresh noneho rero dore uko ibintu bimeze Yongwe ndimo ndabona ndabona ashobora kuzarya noheli muhiri wiwe akayisangira na Bibiyani n'abana be basandara icyizere cyo agifite none ni icyizere simpanuye ni icyizere icyizere ni umuntu wese ahora yizera ariko ndizeye ariko umuntu akurikije shinga uburyo nabivuze ngo ubushinjacyaha ntacyo bwongeyeho kubera yuko busanze ibyo abavuka wumvise ibyo metero rugazura yavuze uriya mugabo araburana icyo bita umuhenerezo rugazura ni tekinike ugazura araburana cyane hanyuma rusasa wavugaga ko ikibazo wari ufite ni uko Yongwe nta metero w'umustari oya rugazura aravuze ati paste ati padiri wa baridinya kwigendera yari umugaturika none rero Yongwe si umugaturika none hari ikindi kintu ariko cyangwa reka tuze kukivuga mu gusesengura aho bibera kuri hoteli